Wagakowa. Wa numenyere. Uraza kumbona. Amafaranga sha, amafaranga yakuye. Barandumye guhaha. Araka amafaranga se. Turashize noneho. Amafaranga bagutumye guhaha. Mereza amafaranga. Wewe, nawe gakobwa ntumenyere. Mereza amafaranga. Ntumenyere ntumenyere gakobwa. Uraza kumbona amafaranga yanjye. Wewe swanu hari kwaga wagakowa. Uraza kumbona. Wa numenyere. Uraza kumbona. Kwa jina la Yesu. Mbona. Baruzi ko ndaragufata. Bose mubyeyi rwose mumbabarire. Uzajya urabura gukora ngo mutegereje kwambura abana. Umva noneho guhera gusigaye kutadakora ariko nyine kweba se nyine gutya nayize ngura umuntu usanzwe nayo amafaranga nakugera nabwo si ibyo wazambereza kwa ziriya mbaraga zo nabonye ufite zo guhinduka intare. We nzigwaye wamara abantu bose uri kwa. Oya na oya njyewe uzazimereze kwa ziriya mbaraga uzazimereze gusa wewe uzarebe. Uzazimereze. Oya. Wazimara uri kwambura abantu bose utuntu twose bafite. Oya ntago nabikora. Nimba ushaka izo mbaraga nzazigwa ariko ntuzazikoreshe nabi. Umva oya ntago nazikoresha nabi. Umva izo mbaraga nanjye ntago nazifisha ubusa ahubwo nanjye nzazifasha ndi gutabara abaturage nanjye mbe nga Krishna cyangwa se The Flash ngenda guruka ariko nanjye zambike izo mbaraga.